Dutangiye hari ukubitirwa mu ishyamba. Uyu mugabo muramuzi, ni umwe wumvirizaga Morgan ndetse na Afande. Gusa ikibabaje ni uko nyuma yo gukubitwa kwe nabo ubwabo, igihe cyari kigeze ngo umugabo wa masike abatake. Mu by'ukuri uyu munsi ntabwo bagombaga kumucika, ryari nk'itegeko. Muri rusange ni mwitege ko iyi episode, nubwo iri mu ndunduro yo kuba yagera ku musozo, ariko mu by'ukuri ngibi bigiye kuba ku bagambanyi Morgan, uwo tuzi nka Tiger, ndetse na Afande. Uyu munsi umugabo wa masike yabashe kuba yabiyereka kandi yari afite uburakari buteye ubwoba. Ese mu by'ukuri ibi ngibi wari ubyiteze? Wari witeze ko uyu mugabo ngo ni MK afite imbaraga zidasanzwe bene kano kageni? Mu by'ukuri imbaraga z'abantu batandukanye zahise zihinduka amazi, bakubitwaga nk'amatungo. Mu by'ukuri umunwa warondogoye kenshi, ndetse nta n'ikindi cyavuga mu kanwa ka uretse ubwiyemezi budasanzwe. Ariko uyu munsi umusore abashije kuba yagenda atwereka bike mu byo ashoboye. Ibi byose bibayeho nyuma y'uko uwo tuzi nka Diane atangira kuba yakwakira bamwe mu bazaniraga amakuru MK. Mu by'ukuri uyu mugabo muramwibuka muri episode, igihe uwo tuzi nka Morgan ndetse n'abambari be, cyangwa se mukase wa MK na Tsindagira, igihe bafatwaga bajyanwa muri gereza, yari ahari, ni umwe mu bapolisi. Gusa nayo ibyamubayeho murabizi, ni nyuma y'ubugambanyi bukomeje gukorwa hagati y'uyu mupolisi ndetse na Morgan. Gusa nanone inzira ziracyafunze, kubera ko Morgan uyu munsi ari gushakisha umugabo wa masike, na n'ubu ngubu ntaramumenya. Afande akeneye umugabo wa masike, gusa uwo tuzi nka MK yabashije kuba yamenya amakuru yagejejweho n'uriya mupolisi. Ni nyuma y'intambara n'imitego myinshi cyane bagiye batega MK. Gusa uyu munsi episode ya 49 igiye kuzana innovation idasanzwe. Uratekereza iki nyuma y'ibyo umaze kuba wasobanukirwa mu ma episode atandukanye? Urimo uratekereza iki ku bigiye kuba byaza uyu munsi? Episode y'umunsi w'ejo yatambutse mu by'ukuri yari ifite ubwenge bwinshi, nta bintu by'imirwanire, gusa nanone harimo amacenga ndetse harimo no kunanirwa kw'abagambanyi. Reka twebwe dutegereze episode ikurikira.